Nuko tugatangiye ni Jay gusobanura indirimbo bayise "Bring Me Back". Ni Miles Away yafatanyije na Kelly Ridgeway, mu ijwi ryikakugeraho cyane. Ati: "Iteka naza mfite ubwoba." Ati: "Imyaka yanjye myiza yarancitse." Ngo bajya bavuga yuko iminsi myiza cyangwa se ibihe byiza bitajya biramba, gake gake. Ni JD. Ati: "Iteka hoze mu ntekerezo zanjye, mu mutwe, in between, aho ni wabaga wibereye." Ati: "Buri umwe muri twe kandi asa n'uwo yataye za nzibutso ze ziba ziryohereye." Ni JD. Ati: "Igihe kirasa naho kirimo kigenda." Then it's hard to find, kandi biba bigoye ko cyagaruka. Ati: "Twajyaga dukunda gusangira, tugenda twisekera, twitemberera no mu mato." Ati: "Nta gutinya kandi tudahangayitse kubw'urugendo cyangwa se mayiro ndende turi bugende." Ati: "Nyamara tukagenda tukagaruka." Ati: "Nyuma y'ibi byose tuzongera duhure kandi mu gihe gikwiye cya nyacyo, kuko nyuma y'ibi byose kandi nyuma y'ibi bihe uzaba uwanjye, kuko nzajugunya buri kimwe nze ngusange." Ni amagambo y'akaririmbo "Miles Away" mu ijwi rya Kelly Ridgeway, ikakugeraho cyane gatanu kandi Jay agusobanurira gake gake. Ati: "Garuka kandi unsubize mu buzima nahozemo." Bring me back to life. Ati: "Iteka nahoze ndota kandi for this little town, ku murwa mutoya. Gusa ubu sinibuka ukuntu wagiye usenyuka gato gato." Ati: "Igihe kandi gisa naho cyagiye cyangwa se kirimo kigenda." Ati: "Kandi biragoye ko icyo gihe cyagaruka." Ati: "Nari ndambiwe kandi kuguma mu bintu bimeze nk'amasiganwa. Byose byari fake, it's all fake." Ati: "Buri umwe wese yamfataga uko nari, gusa nkizera ko ubu atari we njye, atari we nkwiye kuba ndi we." Ati: "Nkeneye yuko ikirere cyiroringa cyangwa se cyikaraga kikagenda mpaka ngeze ku ntsinzi yanjye, nta guhangayika kandi ku bw'amayiro ndende cyangwa se urugendo nzacamo, nkagenda kandi nkagaruka. Nyuma y'ibi byose kandi tuzongera tubonane mu gihe gikwiye, kuko nyuma y'ibi byose uzaba uwanjye, kuko nzajugunya buri kimwe cyose nze ngusange. 'Cause I drop it just to get you." Ni amagambo y'akaririmbo gake gake. Ni Jody gusobanura, mukora subscribe tukajya tubana gatanu ku kandi. "Bring Me Back to Life." Atongera unsubize, bring me back, ungarure mu buzima nahozemo, nsubize ubuzima bwanjye. Nuko kanagenze. Yari JD, yitwaga "Bring Me Back", isobanuye mu Kinyarwanda na JD, agutamo gake gake ko kagenze.